Ubundi kubona n'uriya mugabo wabyara ibyana bibi, nta kuntu wakiteresha inda kuri ako gasore kakazima, kazabyarana akana keza, ukajya ubwira umugabo wawe ko ari uwe. Nturi kunshuka we ubu? Kuki? None wansenyera. Usenya se ubundi urubatse? Ahaha, osha igenda. Ubu se hari abagukubita izo mfuni, ejo ntibazakumena umutwe? Ubundi ubwo urubatse. Nawe sha, mfite ubwoba pe. Ariko si bwo. Ariko reka nkubwire. Umugabo we ko ari ikigoryi, atajya gupimisha ngo biriya ngo bapima ngo bakareba isano, umwana ntiwamurerana n'abandi. Nkubwire. Turabashuhuje kandi turabakiriye nanone kuri channel yacu ya African Continent. Turishimye cyane nk'uko mubibona, turi so excited kubaganiriza uno munsi. Tubanza gushimira abantu nyine bakomeje kudukunda, batwereka urukundo, bakora subscribe, bakora comment. Iryo jambo simbizi ko nzarekera kurivuga pe, tutaragera kuri ya level nyine, ntago nzarekera kurivuga. Nshimiye ababikoze, abadukunze, abajya muri comment bakatubwira amagambo meza, bakatubwira amagambo adutera courage. Imana ibahereze umugisha, turishimye cyane. Uyu munsi rero twagarutse nanone, muri kumubona Benita. Ubu hari umuntu isa tubona yahise agira ngo twashatse. Ko wenda saa tubiteganya, saa twanashatse. Okay guys, uno munsi rero turashaka kubereka ukuntu tuzaba tumeze nituba mama. Muri kutubona mu bitenge, muri style zigiye zitandukanye. Uyu nguyu afite agastyle kiwe, nanjye mfite agastyle kanjye. Tugiye kubaganiriza nyine tubereke turamutse turi abamama ukuntu tuzaba dusa, ndetse n'ibiganiro nyine hano mu cyaro, ibiganiro abantu baba baganira b'ababyeyi, ukuntu ubuzima buba buhagaze bw'ababyeyi. Tugiye kubaganiriza. Okay, banza ubasuhuze noneho dutangire. Murakoze bakundwa, twongeye kugaruka, ni za nshuti zanyu. Ku mutureba rero, turimo turabereka ukuntu tuba mama tuzaba tumeze. Se basi murabona twavamo mama wafatika cyangwa turaba mama Mutubwire. pirate? Basi mutubwire ngo sha wapi pe, muzaba ubu mama, ntabwo muzaba muri aba mama. Njye nirebye sha, ntabwo ndishoye ko tugaragara nk'abamama, ndabona byatujabutse. Ikibazo. Sarata twambaye neza. Natazi. Gusa nyine yewe nawe ibaze nyine, abamama tukaba turi mama wandi, ni ba mama kimwe. Tugiye gutangira ikiganiro rero nyine nk'ababyeyi. Kuriya twajyaga tuganira nk'abakobwa, tugiye kuba tubiretse, tuganire nk'ababyeyi. Please, tubonemo ababyeyi b'ejo hazaza. Mukamba, umeze ute? Ahora ni iki, yewe meze neza, ndaho ndashima Imana. Ariko sha uri umusirimu, ibaze we n'aka kantu ubu uno mugabo wawe akakuguriye. Uzi ngo njyewe umugabo wanjye simuraza ku nkeke, aka kantu atarakagura sinsinzira. Ariko si niba ari mudugudu, amafaranga yirirwa agenda afata ngo ngaho aho asanze bari kubaka bamuhereza izo za ruswa, yabuzwa n'iki kunguriza? We mana, ibintu bya ruswa, ceceka ceceka, ibaze hageze umuntu kumva. Sha uri umusirimu mana yanjye, uzi ko upfumuye habiri we? Mu gihe njyewe mukiwanjye, hajya ni mukiwanjye, ni se? Mukiki? Ewe mukamugabo wawe. Se wanjye, mukiwanjye, reka nkubwire, no kugira ngo angurire, uzi ko iki gitenge nagishakanye muri ruriya rugo. Wa mugore nawe afite ibibazo. Ngerega ndi umugore wa mudugudu, mba ngomba gusa. Ubwo se ntasa neza yambwira yuko ayoboye iki, agomba kumperaho. Rega njyewe nawe urabizi, uretse kuba wenda yaranzanye muri iki giturage kuko yari afite amasambu, yari afite n'inzu, abizi ko mbere nabaga mu mujyi. Ariko mana yanjye, ariko neza icyaro cyarancupije. Uzi ngo ubu navanamo igitambaro. Uzi ko nijoro yarankubise imfunira, nkavuga ati: "Si ubu nahukane, mbigenze gute?" Toka shitani. Natekereza iwacu inyuma y'ishyamba iyo ngiyo, nkavuga ati: Ewe "Sinzi dore bwawe." Za hene z'iwawe zidusanze nanga ko si wajya ushyira amahene yawe mu biraro. Mbabarira, umva, bari abaturanyi nabo sha, umva, ariko uriya mugore duturanye, mana we, agira umwanda. Mbega umugore! Ariko mbara ntuzabimubwire. Akama ishwi, ndeba ibindi. Mukamana, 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 mbabare ntuzamvemo. Ntabwo nabivuga, ndakurahiriye, mbura imfura yanjye, njye ntabwo Ni nabivuga. ibanga rikomeye, ntuzagire umuntu uribwira usibye Korodina wenyine nabibwiye, nkabibwira na Diane, nta wundi muntu ubizi. Aha, uko mba maze kubyishyirirayo hanze. Oya, ni ibanga rikomeye. Uriya mugore agira umwanda, ni wa mugore no kugira noneho agira ubusambo. Niyo wandi uhisha inkono agashyira mu abana ati: "Mutahe, abanjye bagiye kuryama." Yego ko mana yanjye, mva, nta n'amazi yariba yakwihera. Ese umutindi nk'uwo muturana mu biki? Umva, uriya mugore njya ngeze hano. Ubwo sinazakuroga we. Kandi barambwiye ngo araroga. Ewe, uwo araroga, ahubwo n'isazi. Umuntu nk'ufite ubwo butindi, njye ejo bundi nibe bambyimbishije amaguru. Tinya Imana. Koko dore hepfo aha ngaha mwaroza. Mwaroza mperutse kuhaca, ibi byanjye nadundishije gutya. Nigendeye, dore nigiye mu materaniro ya nimugoroba, umva Roza akimbona ngo: "Ariko se mada," ngo he, ngo "wiri guhinduranya ibitenge, usigaye ucuruza noneho," ngo "ndabona wambaye," ngo "Royal Wax, niwe Royal Wax." Namubwira nti: "Yewe, umugabo aba yanyitayeho rega." Naratashye, mbona naratashye, najya mbyimba amaguru hehe. Cyakora. Uzi ngo iyo ntagira Mariselina ngo anjyane ku mukecuru uvurira. Umva, wagiye mu bapfumu. Ntabwo mwami eshwi mba. Ese uwo mukecuru urumva ari pasiteri wagusengeye cyangwa se Ni umuvuzi gakondo, ntabwo ari umurozi. Sha, utangiye kujya mu bapfumu. Nshano. Cyane, niyo mpamvu ashaka umugabo wakumvira uravuga caha gacaha caraga hari akantu wamuhaye wamuseguye. Wapi, ntabwo njyewe nagiye mu bapfumu. Ni uko wa mukecuru nagiye kumureba akamby'imbura amaguru. Uzi ngo nseko ukuntu nari mbaye neza, nazanye imidido, byarangiye. Umva, niyo yayo ngo nyine iryo banga uribike, ariko umugabo wanjye sha, reka mubwire, njyewe urugo rurananiye pe. Ako se reka nkubaze, ko nawe wagira ngo waje utazi icyo ushaka? Urugo rurananiye, umugabo wanjye ntahaha, umugabo wanjye maze gukeka ko anca inyuma. Ibaze ko ari njye umubwira ngo Wamukubise ifunise bakagufunga bikarangira. Oya sha, oya, reka nkubwire. Wiki? Oya, ariko utekereza ko twabyaranye. Kankubwire chérie, ibyo byo kubyara ntabwo bikora. Imbwa y'umugabo niba ita kuguhahira ngo yagukubise imfunira. Ntukite umugabo iryo jambo. Umugabo wakukoye iwanyu, akagukura iwanyu, akagira gute, ntabwo wamwita iryo jambo. Ese waje ukamurega ko umugabo wanjye mu mudugudu, tukamukora dosiye, bakamujyana nka za Mageragere? Ahubwo se wa mugabo wacunga, urumva yankoraho rimwe nkahita ngagara. Ye, akoze kare mbwira izo nama neza. Tumushyire Wowe mu kamubwira ukuntu bigenda. Ese kuri guseka sha, birababaje. Nereye umugabo aho kamubwira. Yego mana yanjye, ako si nk'iyo ngegera y'umugabo ubu ukibana nayo mu nzu mu biki? Nihaha ngaho. Naho wiryamiye ngahaje gukubita imfunira. Arankubita pe. Umva, noneho kugira ngo azahindukire mu buriri, baze ko ari njye umubwira ngo: "Chéri." Gwiki? Wa mugabo Umva. Araturagiye. Yaramubwira wakihanganira ibindi, ubugegera bwe bwose ukihangana, ariko izo nkoni, icyo kintu noneho ngo cy'uko ngo no mu buriri ngo naho ngo Esha, wapi pe. No mu buriri ntacyo amaze. Urabona ukuntu nananutse ubu, naba hari ikigenda simbe ngaragara neza. Reba amagufa yaranamye. Wakahukanye. Sha, iwacu ni kure. Iwanyu ni kure se? Sinakuguriza itike? Iwacu ni kure pe. Nta tike se wabona? Njye Noneho nanakuguriza. ibaza umugabo acyakoze ni umuturage. Umugabo wanjye kunyita chéri ni ikibazo, kunyita sweetheart, honey, bonbon, chocolat, ntabwo ashobora kunyita utuzina twiza. Kandi hirya hariya hari umuhungu ujya uca ku marembo, umusore sha, umva, ajya aca ku marembo akareba nkabona agize gutya. Ntabwo kakuma makibuto kantabwo ubwiza ukuri ak'ubukobwa kuva umukobwa karanze. Noneho yigeze kuza kurahura. Mana yanjye, mbega umusore! Kibuto, uzi ko neza neza unyibutsa kera tukiri abakobwa. Mpita numva nuzuye umwuka wera. Ukivuga ku by'umusore, njyewe noneho nkubwiye ibyanjye wakumirwa. Usigaye uca inyuma Aho umugabo? Yada sha, ntabwo ndi kumuca inyuma, ariko hariya hari ikigabo, umva, kijya kiza dore kubakisha ya midugudu iri hirya iriya. Umva, nicyo kizana ibikoresho, niba ari enjeniyeri sinabyitayeho, gifite ukuntu kijya kiza. Ubwo cyanciyeho niviriye inyuma iriya ku isambu, kima lifuti ako nyine. Wagiye mu modoka, yagufunguriye imodoka urinjira? Byihorere, ndicara bwako disi ngura umugore mwiza, ngo nuko nguba mu cyaro ku mutima ati: "Mana, gusa cya kigabo kinjye kirabizi koko." Umva nyine, mbona kinyitayeho, ubwo kigendana utuntu tutuji mu modoka, naje ninywera nyine. Agiye kuva mu modoka, ndamubwira ati: "Ngende umugore w'umudugudu," ngo ya ngoma nimero, ngo nkeneye umudugudu, ngo nakuzikubaza, ndazimuha. Ako nyine umva, mana we, hari igihe gisigaye Uriya kimpamagara umunsi mudugudu yamfasha akamfungisha. Noneho reka nkubwire nyine, kwa ko umugabo wanjye ntabwo azi kwirekura nanjye, ariko uriya musore afite ukuntu afite amaso. Ariko madamu. Araza buri munsi, aza kurahura, ntumbaze. Kandi numvise ngo agira gaze n'imbabura, ariko buri munsi aza kurahura aha, akaza yateretse amaso, agahita avuga ngo "Mama Kibutu." Reka mama Kibutu, reka nkubwize kure, ntabwo tujya dusaza, ntabwo twasaza pe, ibyo tunanirwa kureba. Ariko sha neza umugabo wanjye kananirwa kunyitaho. Uriya muhungu, ibaze ko yambwiye, urumva, yarambwiye ngo "Sha," ngo "nkunda," ngo "ukuntu ngo uri mwiza," ngo "ukuntu useka." Yesu, umva, umugabo wanjye ntarambwira iryo jambo n'umunsi wa Guseka ko kuvuga ari ugutaruka. Mama Kibutu, uwo mugabo wenda kuzakumugaza, warekanye n'ingegera ikagenda, wishakira umugabo Ese ukwitayeho. Kibuturu na Rudomoro bari hariya n'abashaka n'abajyana. Abana sibyo, ni ibiki? Kariya gahungu kahita kaza mu kabana hano, abana kakajya Ariko ni kabitaho. mwiza wese we. Nyine ukabyara n'abandi bana beza. Noneho ibaze ko ya mpeta yanjye hariyo umbonana. Ese ubundi kangugira inama itari Nkunze nyinshi, chérie. kuyibika. Hora mfite igitekerezo, amateka yawe nayahindura. Gute? Ubundi kubona n'uriya mugabo wabyara ibyana bibi, nta kuntu wakiteresha inda kuri ako gasore kakazima, kazabyarana akana keza, ukajya ubwira umugabo wawe ko ari uwe. So nturi kunshuka we ubu? Kuki? None wansenyera. Usenya se ubundi urubatse? Ahaha, osha igenda. Ubu se hari abagukubita izo mfuni, ejo ntibazakumena umutwe? Ubundi ubwo urubatse. Nawe sha, mfite ubwoba pe. Ariko si bwo. Ariko reka nkubwire. Umugabo we ko ari ikigo atajya gupimisha, ngo biriya ngo bapima, ngo bakareba isano, umwana ntiwamurerana n'abandi. Nkubwire. Basi. Wowe ufite akana keza Ndashaka kurusha ba ko bidomoro by'ibyana byawe. uriya muhungu nagaruka akongera akandeba neza, nanjye nzahita ndeba neza. Abagore barabaye naho twebwe rwose, ubugore rwose kambwiza ukuri. Ariko umva nkubwire inama, ariko sinzi ko zino nama arizo. Wibuke ko kera twari dukijijwe, tujya mu butayu, tujya ku Gusa ubundi musozi. Ubu ntitujya gusenga mba buri ku cyumweru, ngenge mu materaniro ya mbere. Ese bagiye kumbyimbisha amaguru Ni ntigire gute gusenga? nibagiwe ino nkuru ishyushye? Umukobwa wo kwa Gakwaya aratwite. Ambwira ukuntu umugore we yatwiyemeraga, umukobwa we aratwite. Sha, bamuterera umwana inda. Ngaho nawe mbwira ukuntu yagendaga ibuno, noneho kubera ko tunanutse, akaza akajugunya ibuno hariya, akajugunya irindi. Nawe bamuterera umwana inda sema. Umukobwa w'inda ni nyarwenya. Iriya shyano ry'umugore ridukubita ibere, ridukubita inyo. Umva. Cyakoze Imana ushimwe, Imana ishimwe pe. Narabyumvishe ndapfukamanira. Haleluya, ishimwe rikomeye. Gumamo, gumamo chérie, aruzi umwuka utambwira ngo, ariko Imana igira neza koko. Umva. Ubu kubona Yicare gukora yige. kw'Imana. Yicare. Kuko nawe Yige. byamugezeho. Ukuntu yirirwaga ntaranga mudugudu, ngo Nyiramana urugo rwaramunaniye, ngo Ariko Nyiramana umugabo aramukubita ijoro n'amanywa. Umva, nawe yajya yaba. We wubatse, umwana we ntiwamuteye inda, amashuri ntayashoje, araje bwatarare hariya. Umva, abyare chérie. We twashiririje. Yego. Ndi kumva byashiririje. Mwana we, ubu se mama njyewe ako wikereka ko turi iwawe? Ese wibagiwe n'aho turi? Byashe, inkuru zabaye. Noneho wa mugabo mva akagukubita imfune, nawe naragukubita nyababyera sohoka aha. Umva. Witahire ibabowe. Noneho ko mbona bunyiriyeho, kandi ubu tuvugana ubu ngo natwaye imfunguzo, ngo abana bagiye ku ishuri, ubaheza inyuma y'urugi. Abagore bari abakera. Sha, ngaho reka tugende, nyerekeza undenze irembo. Umva. Mbabarira. Ngaho ngera wicare dusoze. Inshuti zacu, muri kubona ubugore bwacu tuzaba dushobotse. Mbega abagore musharuye, duteze umurambararo we. Nuzuye Umukobwa umwuka muteye none yanjye. Wumva, mbabwire rero mwebwe Kandi ubu disi mudukurikiye. abagore bameze gutya. Sha, Reka mwisubireho. mbabwire nese, reka mbabwire, ni ukuri mu giturage, ariko si no mu giturage Aha, gusa. no mu mujyi. Abagore ahantu bari nyine baba bafite utuntu tw'utugambo tw'udustori tumeze ukuntu. Ubu hari n'abagore bumva umwana wa runaka aratwite, Mana we, Bakishima. Inshuti bakajya zanjye, gushima Imana mu rusengero. umugore wa runaka, umukobwa wa runaka natwita, nawe warabyaye, inshuti yanjye, Nawe useka umukobwa ntuzaseke. ahetse umukobwa. Ntuzamere nkatwe. Kano nyine ni agakinamico gatoya twari turi kubakinira, tubereka nyine ukuntu mu cyaro, ubuzima bwo mu cyaro bw'abagore buba bumeze, ariko tuzabereka n'ubundi buzima bw'abagore b'umutima, baba bagirana inama, bajya mu bimina, bajya mu nama, harya ni ibiki, inama za Amatsinda, ego, bajya mu amatsinda. matsinda. Abagore b'umutima bakunda abagabo babo, bubaha abagabo babo. Shiza hene zibeza umugabo wawe. Niyo kinamico tuzayikina. Uyu munsi rero twabakiniye ak'abagore badashobotse bo mu cyaro, Aho ngo babona badashobotse. abagabo bafite imodoka ngo bagafyotoka, babona Kubona umuntu abasore w'umusore bagafyotoka. wubatse ukarerembura amaso, ibyo bintu ntabwo ari byo. Ntabwo tuzaba abagore bameze gutya, atagira umusore utubona agahita avuga ati: "Inshuti yanjye." Gushaka agahita bivamo. Gushaka agahita abivamo, cyangwa yaratwikundiye agahita abivamo. Oya sha, ni ukuri dufite gahunda, turi abana beza, twari turi kubereka abagore Iriya ni bameze kuriya. filime twari turi gukina nyine, agafilime k'abagore badashobotse bo mu cyaro. Ariko twebwe twabashishikariza, niba uri umugore udukurikiye, twagushishikariza kuba umugore mwiza w'umutima, wubaha umugabo we, udaca inyuma umugabo we, utavuga abaturanyi utagira biwe, utugambo, utagira amagambo, utifuriza bagenzi be nabi, sibyo? Utanashiririza ari mu magambo. Yego. Jya wibuka ko utetse. Mukajya mwicara muganira, muvuga ku ijambo ry'Imana, muvuga ku matsinda, muvuga ku bintu nk'ibyo ngibyo byubaka urugo, muvuga no ku ijambo ry'Imana. Hari n'abagore bashukana, mushe ko ari ugushuka. Yari arimo aranshuka ngo azanjyane ngo ku mukecuru ngo wa gakondo. Ngaho ngo kuvanga ngo abana, ngo umugabo ntabwo azabimenya, ushema abana b'abasore. Dore wa mwana wo kwa runaka, mana, aka kana ni ak'abaturanyi. Yewe, twitahiye. Okay, ubwo rero twabashimiraga mwe mwadukurikiye, mwe mwisekerega. Ubuzima ni buto. Reka mbabwize ukuri, ibibazo byabaye byinshi, abantu ubuzima bwarabacanze, amafaranga yarabuze. Wowe ushobora kudukurikiye uri umukire, ariko reka mbabwize ukuri, ntimutubone gutya, ubuzima burahenze. Ubu ngubu hari umwana ufite se na nyina, umwana wasevingiwe. Banyarwanda, Family Banyarwandakazi, background zatugizeho ingaruka. Ubuzima burahenze, ubuzima burakomeye rwose. So rero nimba mudukurikiye, mukomeze mudukurikiye, mukomeze mukunde ibiganiro byacu. Nimba hari video ushaka ko tuzakora, ubyandike muri comment, uvuge ngo: "Ndashaka ko muzaganira kuri ibi bintu," tuzabikora. So turabashimiye abadukurikiye, abakoze subscribe, abakoze comment, abadupostingiye, mwese tubafite ku mutima kandi turabakunda cyane cyane. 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 Turi hano ku bwanyu. Murakoze cyane, bye. Mwah.